بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم دكم الجموزينا تانو سيدكم الجكوزينا ممزينا الله سبحانه وتعالى رجوزينا الحميد الحميد يلي ممزينا الله سبحانه وتعالى يلي زينا لسوانيكي الحميد بسواني المحمود في جميع أفعاله وأقواله الله سبحانه وتعالى نوين يرغشي منه kuri buri gikorwa cyose cye na kuri buri mvugo yose kuri buri gikorwa cy'Imana irashimwa kuri cyo niwe nyirishimwe ryuzuye ritagabanyije na buri mvugo ye yose wasifatihi wa asma'ihi ndetse na sifaze ibimuranga byose wa asma'ihi ndetse n'amazina ye meza ni nyirugushimirwa kuri ibyo byose wa shar'ihi wa qadarihi ndetse na buri tegeko rye ryose yadushyiriyeho ni nyirugushimwa kuri ryo wa qadarihi ndetse na buri geno rye ryose ni nyirugushimwa buri cyose tugeneye tugomba kumushimira yuhmadu ala kulli halin Allah subhanahu wa ta'ala ashimwa muri buri situation yose kuri buri situation yose waba urimo ubugomba gushimira Allah subhanahu wa ta'ala wa huwa almustahiqu lilhamdi wathana' Allah subhanahu wa ta'ala niwe ukwiye ishimwe ryose ryuzuye ndetse no gutakwa bitagabanyije uwo ni Allah subhanahu wa ta'ala likamali sifatihi kubera ko ari ufite sifa zuzuye Allah ni ufite ibisingizo byuzuye ibisingizo byiza bidafite inenge bidafite ikibazo icyo ari cyo cyose walikathiri ihsanihi ila khalqihi walikathiri ihsanihi ila alkhalqi no kubera yuko Allah subhanahu wa ta'ala riwe ugirira ineza nyinshi ibiremwa bye ineza y'Imana ntiwayibara ngo uyirangize bityo rero kubw'ibyo byose niwe nyirugushimwa kuri buri gikorwa dukoreye na kuri buri jambo tubwiye na buri tegeko aduhaye na buri geno ryose atugeneye Allah tugomba kumushimira niyo mpamvu yitwa alhamidu alwurud iri zina ryaje muri Qur'an warada fi alquran iri zina ryaje muri Qur'an inshuro zigera kuri 17 izina alhamidu ryaje muri Qur'an inshuro zigera kuri 17 ashahid hamwe muho iri zina rigaragara muri Qur'an ni muri surat Hud aya 73 aho Allah subhanahu wa ta'ala yivugira agira ati innahu hamidun majidun ati kandi mukuri Allah niwe hamidun niwe nyirugushimwa kuzuye kutagabanyije majidun niwe nyiri cyubahiro cyuzuye kitagabanyije kitagabanyije abayisilamu rero alhamid ni rimwe mu mazina ya Allah subhanahu wa ta'ala risobanura ko Imana niwe nyirugushimwa kuri buri kimwe adukoreye kuri buri gena duhaye kuri buri mweze na kuri buri kimwe cyose kibayeho Allah niwe tugomba gushimira tuvuga duti alhamdulillah nimwe Imana muri hadith sallallahu alayhi wa sallam iravugiti walhamdulillah tamla'u almizan no kuvuga ijambo alhamdulillah byuzuza iminzani isawabu n'ibihembo ubona ni ibihembo byuzuza umunzani wawe bikorwa byiza bityo rero alhamid ni izina mu mazina ya Allah rigaragaza yuko Allah niwe nyiru gushimwa iri zina waryifashisha ukabwira Imana ngo ya hamid yewe nyiru gushimwa ahmaduka ndagushimira kuri buri kimwe cyose umurira hanyuma ukabona kumusaba wifashishije izina rye dore yuko atawassulu bi ismin min asma'illah yuridu al-ijaba kwifashisha kunyura kuri rimwe mu mazina ya Allah ibyo bituma Imana ibasha kugusubiza ku cyo ugisabye icyo ari cyo cyose ni naha ngaha dusoreje uyu munsi dufashe amazina atatu kubera yuko ejo ntigirize nigisha ndagira ngo dukwakwanye kidogo kuko n'ubundi minota iba ari mikeya abazajya bakurikira insha Allah bazajya bafayidika bazajya bunguka byinshi bi idhni rrahman alladhi 'allama alquran ngayo rero reka basige bisabiri ijoro ryiza Allah barinde kandi adushoboze kuzaba mu bagaragu be bazagira ubusoza kwiza hano mu buzima bw'isi tuzapfe turi kuri la ilaha illa Allah kubera ko nta kirenze urwo rupfu rwiza nk'urwo ngurwo wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.